abusini danje n'abakwereka inyinya ugororoye none ejo yanakuniga niyo udamu butayu n'igicuku kiniha jya usabana na bose nyumuzige kuziba abusini danje n'abakwereka inyinya ukura baby tuza nucururuka turabicayura agufoloye niyo byansaba ingufu step by step day by day arabatazi kubumura ipinda muri make kuba turi kumwe si favor biranyespira nyine tu ntago duje injyana ariko nyine sha buriya Bruce Melody ndamwemera bro wemera Bruce ndamwemera kabisa bwa na Kivumbi ntago turahuza neza tu ndi sometime no kubona gutya amahushuka ukuntu uza n'umuntu ariko mutarahuza nyine ngo umusuze mu chilling ibyanyu ukaba wese gutawa mu starring yani yaburi kirayi why in the store sha brother mbona bino bintu nabyo bibamo akanyenyeri bro batagukandiye akanyenyeri nta cyata umbabarira ntuzane nguhe umutima wibaranguye icyo tudafite none ntago twakiririra ariko icyo dufite turakiririra twe turi kuririra nyine impano dufite aka kanya ariko n'undi kuba nta fame irimo ntago nabyo twabiririra ubu none harakwimye iki yanyimye amafaranga ntago washona ikintu murabe ariko baciye umugani mu kinyagashiki ngo oyolo gashiki shikiri nige shikiri wagashiki skin shikiri nige wabisya shikiri nige zose nagenze sora ameza biragicamo nka sora indi anda biragicamo nka sora indi bro indirimbo zibenye eshanu kandi nta muntu n'uyu n'umwe man uranagira gutyo byo biranga avuge ngo izo ngoma zizane tuzicishe nko kuri TV abasani mwese wallahi mwegere Tycoon ngiye nuko nabahinjajwe ubundi mbananze namba ziwe mu imbere ya kamera wallahi ariko urabyibuka ako nanjye za namba zawe nahise nzidiretinga 10 gitanu bro shamwara nababahinda amara abanyamakuru baturusha inzara ntagasa icyama mahirwe tukibera inshuti niyo byazaba nini was not to me yeah. It feels like a dream girl maybe meant to be yeah. Yo, what's up Rwanda? What's poppin' in Kigali? What's going on my people? Nizere kumaze fresh cyane kandi biri gucamo. Uri mu Rwanda +250, Uganda +256, Burundi +257, Congo +243, Kenya +254, Tanzania Bongo +255. Karibu sana kwenye interview nambari 1 Afrika Mashariki na Kati. Kijana wenu wa siku zote na si mwingine mimi hapa ni kwa Tycoon the Hero the OG na Siento Babilento Propaganda Papakaya Kome Papa the Magic Mind ni nkuru y'umugi umudugudu mwindura igihugu nyitimbunda ndahano hose nk'amandazi nije vibration muri nation uyu mudugudu mwindura igihugu nyitimbunda ndahano hose nk'amandazi nije muhungu aba misi nije munyu nkaba n'isukari ubundi se wamuranye iki kwisi ngo hayikaze kuri Uptrend TV show barabeshye birambabaza ndabizi natinze kuza gusa ndahari hiyayam ni good vibe na energy za fresh cyane tubye mukwiye kuba mwabona cyangwa mukwiye kuba mwakumva umunsi ku munsi ibiganiro byacu biri rit kandi biri fresh 15 ntege 3 kwigisha kumenyesha no gushimisha hamwe nanjye Tycoon the Hero the OG iwacu ni mu Rwanda uyu munsi ndatangira gusobanura neza umuntu tugiye kuba twabana bamwe bati Kivumbi King no muhanzi ni King azikwandika afite ijwi riri deep kandi azikuririmba cyane gusa bijyanye n'ibyo numvishe Kivumbi n'umwana sorry to say so n'umwana mwiza ariko aranasanzwe cyane this person uyu mujama ngiye kuba nabereka man ararenze pe ikarameremereye nyandiko zitsitse lyrics za fresh cyane icyabura na amatwi yanyu na support yanyu n'amajwi yanyu kubivuga ko ari umuhanga cyane bamwe baravuga ngo aririmba nka Kivumbi bamwe baravuga ngo yamurusha ubuhanga bande bavuga ngo baranganya ariko turabyumva uyu munsi cyangwa tubimenye uri muri comment watubwiye se comment ubyumvishe gute is this guy good than Kivumbi are they the same or he's under Kivumbi King you gonna tell us uratuma tubimenya niba uyu muhungu cyangwa uyu mujene ari mwiza mu kuririmba kurusha Kivumbi King gusa ngiye ku izina ry'Imana do I swear to God niba tanganya na Kivumbi uyu mujama kurusha Kivumbi King ni umuhanga pe usikuntu yitwa se Benomve Uncle wiriwe I'm doing good man ye nitwa Tycoon the Hero amazina ni Bogali Kagalala kubera iki wese Kagarara
so urabona nyine hari ukuntu umuntu ananirana muri zone bakajya bavuga ngo uriya muntu ni Kagarara, ariko noneho njye ndi Kagarara mu njyana Afrofusion Kagarara wa Yasap yeye shishwi ngirishikiri nige baonig wa yagashki ni yagashki kiri nige baonig wa yapenyagashki yaye I am doing good again bro. Kivumbi King umufata ute? Bro Kivumbi mufata nk'umu artist mugenzi wanjye nabiri beta tu uramurusha. Byaterwa n'abantu babyumvira ku matwi, ariko nanone ntabwo ari ibintu byatari tu, nta mukoma ariko zanarya tu. Wumva wakoma Kivumbi? Yeah, bitewe na amination yanjye yo ufite ubwoba se? No bro, ntabwo bakazi, ntabwo bino life ntabwo yagukanga shumi, ntabwo yagukanga. Icyambere no kwigira confidence kandi ukumva ko ikintu wagishobora. Kivumbi ubona kurusha iki? Sha tugiye kuvuga navuga famous y'abamwumva. Famous y'abamwumva n'abamureba tu only. Ariko n'indi ahandi twajya mbiri kazi twahangana ari ibiri, ari biciye mu nzira zifatika twahangana kabisa. wowe wumva wahangana na Kivumbi ubwo si ukwisebya ushaka? Blood ntago ari ukwisebya tu, ndizeye. Urizeye ko Kivumbi atakwishyushya imbere? Shano oya ahubwo we mbwira ngo uri kunindira mbabarunda se mu mbere mbanze nkwereke ngo waciga. Ndimo ndagutindira ushaka kumutamo? Njye ndashaka kumaza nkakira igitinari. Ushaka gukira igitinari? For real. Nibyuka se? Sha nibyuka turajya mbiri Gasyata Kimironko Paunig. Yeah bro, ariko nyine nta nibirenze wallahi tayiko, ibintu byose rega biva mu kwiyongoza tu. Ntago ari ukuvuga ko wenda abantu batabyumva nabi, ntago nshatse kuvuga ko wenda nyine mupfobeje tu, ariko injyana iba waririmba injyana ya Afrofusion, injyana iri so sadly cyangwa sama drill, ariko noneho ngewe ndirimba injyana ya Afrofusion yonyine iri unique nyine ku giti cyayo tu. ubona muntu musa mu Rwanda? Sha bro, nta muntu ndumva nyine tubihujemo ibintu nkora tu, numva ko ibyanjye nyine biracyari unique, nuko abantu batarabyumva, ariko numva ko ibyanjye bikiri unique. None se ubundi kuri wowe isi ivuze iki bro? Sha wallahi rero ngiye gukura burakazi, isi kuri ngiye wivuze nk'agaseke tu. Morning karameneka kongera ukubaka, ejo hazo ndakagasitaza kakongera kakameneka ukongera ukubaka, isi hori sanyuka nyine niko bimeze. Muri make ni ikintu nyine mfata nk'ikiraho ngaho tu. Waturirimbiye ku isi se? Isi rero Blood ngiye kuguha gastori gato yakoroheje season. Urabona ukuntu isi ikwereka ishusho y'ukuntu wowe urimo urarangira, nyine ikakwereka ndajya kubyita nk'ukuntu muri class umwarimu yakubwira bati wowe watsinzwe, ariko byibura ujye ukomeza wikosore ejo bizavamo. Ariko none isi yitandukanye n'umwarimu, isi yigukubita rimwe utabyumvishe uvamo abandi bakomeze kazi. Ngo abusini danje n'abakwereka inyinya ugororeye none ejo yanakuniga niyuda mu butayu n'igicuku kiniha jusabana na bose nyumuzige kuziba. Abusini danje n'abakwereka inyinya ugororeye none ejo yanakuniga niyuda mu butayu n'igicuku kiniha jusabana na bose nyumumenye kuziba. Abigira beza ku mitima n'ingona nawe guha icyayi ataragitana inkunda kikubwira bise bibe barapesa bagishinama nibuzo bagaheza. What's up? Abona bisikazi. Let's keep jamming. You here to sing for people. Nta n'ikintu cyonongera kukubaza. Keep singing. Give them flowers man. Warakaye. Narakaye. Nanjye ndakare. Nakara brother. Munjye nayishaba tusko tubyumva kimwe, hari n'abakeka ko ndamwibomaho umenye iyi story yitazahoraho. Reka mwibutse ibyacu tukiri mu buto, esko warindaga isezerano, iyi minsi niyo yaguciye amano, dore niwe urimo gukesha amajoro. Wahindutse te turi mu binyamakuru, ngaho mbwira daily ni gutubu fatirana nk'iziniga z'i Kigali, ngaho mbwira daily ni gutubu fatirana nk'iziniga z'i Kigali. For
Huda, baby, tuza, nuchururuka turabicayura. I go follow you, byansa bingufu, step by step, day by day. Arabataze kuhumura pinda, muri make kuba turi kumwe si favor. Very simple, Selena bililigo. Urakarabonza hoza mubeke, seni muretse bangano zarimena. Nitugera mu mangano zandekura. Very successful na itanibura. Gusa shori sinubeshye sinarekura. Wallahi nagusanga muri chachi imbere kuraritari ya nika y'ubufari padira na modify. Let me tell you something you better than them, Selena. Let me tell you something you better than them, Selena. Selena, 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 Selena. Umva maini sindi hai kugukunda byaminduye mu mutaribani. Ushaka icyana rini ndabanza nje no gusarira subi badman kaga muri bedi ndabashize nigaze gufella wala ineza kwat za kujana wakanda dusangire nipinda asona live waminduriye mande seni mubitse bangano zarimena nitugera mu mangano zandekura. Bere successful na itanibura gusa shori simubeshye sinarekura. Wallahi nagusanga muri chachi imbere kuraritari ya nika y'ubufari padira na modify. Let me tell you something you better than them, Selena. Why I say it? Let me tell you something you better than them, Selena. Selena, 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 Selena. Bombay. Yeah, if you're watching from different sides of country, I mean Rwanda, niburi mu diaspora, USA +1 inahandi yatandukanye. I know you're enjoying good energy. Yitwa Kagarara in the building. He got the pain, he got the lyrics, he got the voice, he got the energy and the confidence at large. This is what we talk about yo tuvuga impano. This is what we talk about yo tuvuga ibintu bishyashya. This is what we talk about yo tuvuga ibintu utarabona cyangwa utarumvaho. Ni umuhanga pe. He's from Rwanda, amaraso y'u Rwanda. He's very talented as a unique. We are keep enjoying the music kubera ko ari wadanje. Ntabwo ari umunyamakuru, ntabwo ari umunyapolitike, ntabwo akina umupira w'amaguru. He's a singer. That why agiye komeza turirimbira. Brother man, let's bounce and call. Gozari hasono nizibai mamo Vegas ariko kangotemo kas zari nzozi no nizibai mamo byari haso bihindutse amaraso nobo mandinaga ibyakira waremye natimea Bea ai nayandoro wande bagamo ninzari njuga za demo o Allah inobo mandina gibyakira waremye natimea Bea ai nayandoro wande bagamo ninzari njuga za demo se walla tilililili tilililili titi yikundira gucembena na tilililili tilililili titi yikundira gucembena na tilililili chemba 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 tiririririririri chemba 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 Fantastic melody mon amour Kumojo wana nijize ngipanshe Simwihisha mosindi nakapona dala ai Simbesha lab nimbaya ai God basu shona ai You put my life in that mood Ya la Polo me say you better life Cause you changing my vibe la ai Nasiga si na fela ai Polo me say you better life ya Cause you changing my vaimela ai nasiga sina fela physically fit ya uransa zanje drip urandiza nanje ngafata logo let me take you some pizza please answer my question lo yeah oh lo yeah oh lo yeah oh yeah please answer my question lo yeah oh lo yeah oh lo yeah oh yeah oh na I come back to my bedroom I
I gonna show you my emotion, yeah. Come back to my bedroom, I gonna show you my emotion. Sigana likani bembeng ayo magenga batereta kwaje so give me 2 minutes my love nagenze gace wambaho nka tatu you give me joro muri gitegwa joro I promise you this nabikola lolo you give me some love you name is lolo wamayaka just ndana kwama kumutajunizi nana is I promise you better lie. God damn, it is amazing. It is yo like, oh man. Since we're gonna talk but I'm enjoying myself. I personally, if you're watching from different places, is this good talented? Oh man, like it's that a song which I'm no danger. I personally, this guy kuibirenze akuya matwi yacu amaboko na support kugira ngo abantu hamwe agera handi kubera ko he is very amazing and unique. Mu Rwanda ndi muhanzi gukorera kurusha abandi. Cha brad uzumuhanzi bira mu Rwanda mpe fela setu numva nyine mbona ibintu akora nkabona biranyespira nyine tu nago duje injyana ariko nyine sha buriya Bruce Melody ndamwemera bro. Emera Bruce ndamwemera kabisa. Hanyuma se hanze y'u Rwanda emera ndi anko. Hanze y'u Rwanda nemera umuntu bita Kendrick Lamar. Ninde mu muhanzi wo mu Rwanda mwahuye face to face akakumva uririmba ese niba hari yakubwiye gute nyuma kumuririmbira? Wa mbere navuga Rene Sano ndabyibuka we yambwiye ati bro niba Afrofusion ari injyana ukunda niba ari injyana wumva urimo man nishimiye ndetse nanakwifurije ko twazahuriza imbere iyo njyana nyine warayigize ikindi ndumva ari we muntu wa mbere neretse nyine ko nkunzi no njyana ya Afrofusion tu ya bwa na Kivumbi nago turahuza neza tu ni sometime no kubona gutya amahushuka rukuno uza n'umuntu ariko mutarahuza nyine ngo umusuze mu chilling ibyanyu ukaba waburi nka hari ariko nyine nta chili mwagirana tu ya nuko bimeze. Reka twiririmbire none ya akama bebe wanje wesara dara ndazifite nkwereka mwocara oya winjagara za isturu zirasaza ndakora tatu ndashine watirira sisturika de bengu mayira komagura wivura kajinya narira sandaza kameri kininya metology kumugurira wani nka pixi joro benga skuli finta yifuza tabasam kuna whenever you pull up shotora tabasam kuna whenever you pull up shotora sinyando gusuru sinabona humera ndashora no gupesa masubu ya Allah kama wisara kama baby so shona kama wisara kama baby so shona. You know my vibe to zo da tequila turategeta chintu mwena tequila wembanira sakinga otsima uzamura kanunda twikanda pima bend over all over sexy girl atetuma ya munyenga sana shomedara kimbirivu kumbura ai no kuripoesha ndatigisa tabasam kuna whenever you pull up shotora tabasam kuna whenever you pull up shotora sinya ndugu suru sinabona humera ndashona nugupesa masubu ya Allah kama wisara kama baby so shona kama wisara kama baby so shona. Noneho indirimbo zayo ujya kuririmba uzagiye uvuga izina rya like I'm singing for you this song like that you understand easily. Noneho reka mbanze mbakubite vibe ivuga ngo turi beza wasambo turi beza my God nubwo baduhiza sinashidikanya ko ndutera feza mu mutima wanje ubonero ribera ona seto amavimera nayi would you be my side day ahinayi seto amavimera nayi would you be my side day ahinayi sinatinya kubivuga n'ubundi poa uwanga amazina abangwa habona kutavuga byinshi suko nashona gali na urabibona kaminda ko
na sinatinya kubivuga n'ubundi poa uwanga amazina bandwa habona akutavuga byinshi suko nashonaga na urabibona kaminda kun iye niyo mbikubwiye vuta mturashwana kandi ugakunda kunyegera utari soba yoga niyo mbikubwiye vuta mturashwana kandi ugakunda kunyegera utari soba yoga Yeah, crazy. Iyo uri kuwandika like where do you get inspiration from? Ibintu wandikaho bituruka kuki biva he? Inspiration ya mbere yanjye ahantu nyikura kuri nge tu. Kuko nyine akenshi nkunda kuvuga story ziri kuri nge kurusha uko navuga iziri ku bandi. Ngo niba ngiye kuvuga story y'urukundo akenshi ubwiba ari nge yabayeho. Urugero aboro ari ingoma mfite ivuga ngo aze nyikure mu mutwe neza yose sokemo. Ese nikubwira kuri murarangira nuzabinjije ngo wumve kuri gutangira hasoringa ukoboke n'ubundi uzapfa tumire kare turibwa n'abapfapfa. Ese nikubwira kuri murarangira nuzabinjije ngo wumve kuri gutangira hasoringa ukoboke n'ubundi uzapfa tumire kare turibwa n'abapfapfa. Shikam erezino haso shikam erezino haso reka erezino haso reka erezino haso urumva iyo boro about it to me man. Urumva isi nikubwira kuri murarangira kazi we nuzabinjije imana wumve kuri gutangira shika mu rwane mpaka ukoboke n'ubundi uzapfa man. Vana mutwe yakiri kare kuko turibwa n'abapfapfa. Okay, yeah man. Ese kutamu mu starting man ya buri ki like why you know the story? Sha brother mbona bino bintu nabyo bibamo akanyenyeri bro. Batagukandiye akanyenyeri nta cyata. Ahubwo nyine ari igihe one day bizaca mu bro. Kuko nubundi ari umurara wavuze ngo icyo tudafite none ntago twakiririra. Ariko icyo dufite turakiririra. Twe turi kuririra nyine impano dufite aka kanya ariko nubundi kuba nta fame irimo ntago nabyo twabiririra. For we ntago twaririra fame tudafite. Sure. For we. Isi kugeza ubu ngubu ku myaka ufite isi maze kukwigisha iki? Sha imaze kunyigisha yuko nta fight igomba kuza hagati yawe na mwene Adamu tu. Wowe ugomba kurwana izawe nyine n'undi akarwana iziwe mbese ntahangana ririmo. Wemera Imana? Nemera Imana n'intumwa yayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubu none harakwimye iki? Yanyimye amafaranga. Imana yakwimye? Yanyimye amafaranga bro. Kandi namwe ni mubirebe kazi mumbwire murebe va hasi urebe wala bari buvuge ngo yatayemo neza. Aba nabo turabazi Kandi mfasha kandi nyine nayo. Nyine baravuga ko yatayemo neza kandi nyine biri loko tugereranyije nyine ni uko umuntu yakagombye kuba bikora biraciriritse ndayiro for real. None se kurakaye? narakaye ariko nanone ntago narakara ku buryo nta buri kintu nahereza abantu ku buryo babagomesheje fo. Katwirire imbere. Katubate. Amasaha ni menshi amajoro ari kwira ndi gukuza haso poneti zinkubye amashyaka zipoye na hiti kimena amaraso iyi gigi yihiti ni fosho tambara yewe nyifate n'ifoto kuri street humvikanye saga nagari ya rumagani yakaga umva spectre kiyigoma ni muvu ye yirimo kubikora reminana nigazijegera zisosi ibipango ziri ku majiga rema ndahira kubise dance ataranasanzwe zizakararira atayemoke parabyinye dream y'u Rwanda yigezeje nego bla mano kugere asmo bro. Let's keep jamming man. Let's go. Alhamdulillah amina ichupa ndarisoma amina. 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 Amina alhamdulillah alhamdulillah amina alhamdulillah
listen alhamdulillah amina namubonye soma nabi abahungu b'umuji barumviza ivuko izi ndege zisare dukine biroko zijyana igisenyi nzihata gatogo punani delivery wakaji bwami sinde mukoresha we Yesu kukirwa bizu ya yudi zifite agasinya Nicole ya dina duhuza majiga abahungu bakawei funze moneza Benjamin Palencha ko penete duhanganye nawe ubundi n'igisara abasumba mbapanga babyanga batahe n'ubundi nashenje guhigiza baby wawe musundisha rumba iyansanze mu cyumba ndisoba nabyo ko kamucomesha kaya mu gikara karura ari juju nk'umuhungu ninjira vuto tugakomeza tuvuga ngo sinjijwe na roke cyangwa giti sinatanze giti ngo nyimwe TV naho amaswala ndi mu musigiti after ya byose natamo na gati kandi urabyumva mbandi nagafuli mix ya byose yavuye mulika dalanye n'indege yawe Latifa ndi mu mashuka ndi kuyihapiza debe gitsolo ko fone ma blado mujye na panchi bakujyane hosta yeye niyo muvigi yegukaba nyigwamo nezi yo naye mukaya sasa niga kucyukunda gupapa sohola voko zitongwa ngishakaye vujirutiye nigutu mushinza bakolanye hiti mumutegemetsi ndetse n'amalisi kagabereke mikaka rworurimi n'isuka hazaza Penny Generation iri kwaka Rastaman w'ukuri never die Babylon ikinyoma gera change Rastaman w'ukuri never die Babylon ikinyoma gera bose uhura nabiyo mu mayira n'abaguhamaza uretse ibiziba bose uhura nabiyo mu mayira n'abaguhamaza uretse ibiziba nigute wamenye inzira nanyuze wowe vuga make ikintu tabela ask nigute wamenye inzira nanyuze wowe vuga make ikintu tabela ask gengi injana sikripa gengi injana sishkishkida gengi injana sishkiriri gengi injana ni ye gengi injana sikripa gengi injana sishkishkida gengi injana sishkiriri gengi injana ni ye wewe kati bumoso ye wewe kata ni buryo ye wewe njira mu gato ye uwo mwana ni juju ye wewe kati bumoso ye wewe kata ni buryo ye wewe njira mu gato ye uwo mwana ni juju ye Get it, man. Yeah, nyechi number mvuga like I don't know if there's a YouTube channel like this one. Kubera we have fun, man. Like uri murugo, uri bored from work warushe. These interviews are very cute cyangwa se ari umuti kuri abantu bazayireba, right? Because you're very talented, you're amazing simply. I'm enjoying this show, yo. Like I'm the host of the show, but I'm enjoying the show. You know what I'm talking about? Uyu mujama rwose yitwa Kagarara, he's very good. The pen is lit and dope. After uburenganzira bwo gukora ibintu byose, akora drill, akora afrofusion n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. We got the time to heal. I mean, after time yo kuba yaririmba kugira ngo mwumve kabisa. Take your time, ujye downloading ubisubiremo. You watch this one. Very amazing. Let's go, uncle. Bad man naya ese kuma mbona wabigize rap ukeneye tujye never enera asimani bazombona naguhera nubwo imbuto zawe mbona utera zera ese mbona ndutera namakawena Eliza yeah I'm a bad man singer my eyes I'm a bad man lera look in my eyes in the fear sinya fatana yo masiga la I'm a bad man singer my eyes I'm a bad man lera look in my eyes in the fear sinya fatana yo masiga baby look in danje duchine kwa shaka dilo niko faster baby tasiga loki duchine lolo yeah baby look in danje duchine brodo baby loki baby ah baby loki baby ah baby loki baby ah I my baby wanyona nifite kumuhoza my baby got run me prison wowe look and I my baby look I in the face nakatiye nabandi bangira garoki abandi bahungu batanga kiku overlight na uga kwepa ushachila smile mazuga chembu kama ka vibe leba I'm a bad man singer, my eyes I'm a bad man leba look in my eyes in the fear sinja fatana yo masiga baby look in danje duchine kwa jaka dilo niko faster baby tasiga loki duchine lolo yeah
bayita Loki bro. wala urarenze kazi. Jamani alhamdulillah rabbil alamin kabisa. Boneraho nyine ngiye no kubwira abahungu, abakobwa, abameri, abagramera, abasaza, wallahi mume support kazi ntago nzabatenguha tu. Believe me kandi ntago ari injuga. Nta muntu uzatenguha, mwenyereka gato inzira ntago nzigira mbatenguha kabisa. Yeah. Ni iki wabwira abanzi bawe? Shandabanga. Kuriya mu nyanga wallahi. Nanjye ndabanga nakeza kanyishumi. Ahubwo muzi none bise bicamo. Shandahiuza ibintu nabakorera. Arorutse kumbwira ngo nari ngo nkupa nayo muhamagaye tambwira ngo nari ngo nkupa nanjye nkuhamagare ngo ndabizi ko nta mayinite ufite ngo uracyagura mwe y'ijana. Nahise mubwira ati wallahi nubona ko nkuhamagaje ubuyinite bwanjye bw'ijana ukanga ndabizi kandi ubwo ibi bintu uzabibona ariko uzamenye ko ari wowe ndi kubwira mani Jacques we uri ikigoryi gusa. Ibaze bro ririya jana rizapunguza miliyoni bro. Uriya wa mbere uzapunguza miliyoni kandi nyine ngo wari ugerageje kumuhisha. Namuvuze se si Jacques ko kantu uragakata wa kintu nahise ubwo mba natahe nimuncumbikiye ma bro wapi kabisa kariya kantu kagomba kuvamo sibyo cameraman ko kantu kagomba kuvamo ka Jacques. Aha ngo baby dolo iyo ndeba iyo ndoruka nera indobo ngo ukundi iyo ndeba nka chai niyo maze gukaya. Baby dolo iyo ndeba iyo ndoruka nera indobo ngo ukundi iyo ndeba nka chai niyo maze gukaya. Izi bully nzifata nka fuke yakaya wallahi zinanera taki we yeah. Doing the game ni system mvukunda abahungu barasize beat name ni beat ni biga ga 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 ga. Ndahiro wamvangiye wa kintu nakuvangiye gute utwo tudense uri kubyina sawa utajya aho twa turi two muri Ghana wa kintu kandi twanga turi kurimba drill rwa okay. Baby dolo iyo ndeba iyo ndoruka nera indobo ngo ukundi iyo ndeba nka chai niyo maze gukaya. Baby dolo iyo ndeba iyo ndoruka nera indobo ngo ukundi iyo ndeba nka chai niyo maze kubaya. Izi buri nzifata nka fuke yakaya wallahi zinanera taki ngiyinjiye kibiri gatatu abamuzi bose bashyiraho tatu ni badman kagasumupfu ndabizi yihita isa n'ingufu abawasta mwese mufite defu bitangira mwambuka boda mukundi zindege mukunda abawasta mukunda amabisha rap nunze umugore utunze habara mu mutwe wabaye nk'ikimara izi mfase kuzumbura sara urasara ni badman kagawumvaga umukobwa nakunze kuzunguza na diro z'ubufu n'imambata. Iniga once iniga twice iniga shake your bam bam ba. Iniga once iniga twice iniga shake your bam bam ba. Gra n'umupfu wahize dinelo ibyo bita gutuzaniza lo ukwanza wazizo mudomo ibyo bita gucinya magengo. N'umupfu wahize dinelo ibyo bita gutuzaniza lo ukwanza wazizo mudomo ibyo bita gucinya magengo. Icyo bita gucinya magengo. Icyo bita gucinya magengo. Icyo bita gucinya magengo. Zira ko nabandi gukora boro ngiburemo yeye. Kubera iki se yeye? Yeye rero urumva ni ururimi bita urunyagashiki. Iyo uvuze yeye rero aba ari nk'akantu nyine ni nko kuvuga nyine ko ibintu byose bimeze bon. Urunyagashiki se uruvuge twumve. Urunyagashiki ni ururimi ruturuka mu gihugu cy'u Rwanda ariko abantu bataramenya neza. Ruvugwa n'abanyagashikiri people bakunda kuvuga ngo wayagashikiri nigi wanskishikiri nigi wayapikinyagashiki wayagashikiri nigi paunig. Ngiri nigi paunig aye. Nago washona ikintu murabe ariko baciye umugani mu kinyagashiki ngo oyolo gashikishikiri nigi shikiri wagashikishikiri nigi wabiskashikiri nigi. Uri gusekura ushikise shiri nigga.
uri guseka urushikishikiri nige ye aye shikishikiri nige pao nige amasingo shikiri nige pao nige waya gashikiri nige kao nige waya bao shikiri nige nige aye waya pinyaga shiki aye none se yakazi industry yo mu Rwanda ko bivuga ko ngo ibamo ngo giti n'amashyari wowe ubyumva ute? sha bro ibyo bintu byo biri true man n'umuntu wabihakana sinzi ukuntu yaba ameze kabisa. ruswa muri music irimo sha bro nje nago nabisherega nago narya do dirimo bro irimo kabisa avuyeho nyine uko abantu babifata nyine bari background babona nago ari kimeze man. None se nk'ubu ngubu niyo ngize ingoma man zirenge 5 sizo ingoma enye zifite video n'imwe irimo audio sizo kandi nje kuri YouTube man zikaba zirebwaho ariko nkaba nta hamwe ndazijyana bro. Nase urumva ibyo bintu ari ibintu bikwiye ubu ndarakayereka no tuvugisha kuri kwanza sizo niba mfite ingoma 5 enye muri zo zikaba zifite video bro nta ngoma nimwe iri hejuru y'umwaka umwe n'igice zose ziri mu mezi zose nagenze sora amezi abiri agicamo nka sora indi andabira agicamo nka sora indi bro indirimbo zibenye 5 kandi nta muntu n'uyu n'umwe man uranagira gucyo byo buranga avuge ngo izo ngoma zizane tuzicishe nko kuri TV. Abasani mwese wallahi mwegere Tycoon ngiye nuko nabaye injajwe ubundi mbananze namba ziwe mu imbere ya kamera wallahi ariko nago nyine biba bikwiye ariko bro thank you for today man kandi nzahora ngushimira iteka ryose bro. None se nimero yanjye urashaka gutanga iki? Sari niri bimukopya amashori y'Imatimba. Oya meze neza sha wallahi meze bon bro. Hari ashobora kuba utumvisha ukuntu boro zimeze. Nabyumvisha nani muri industry nishaza bya danger bro. Wirakara nyine narakaye ahubwo nta n'umuntu uri bunangire kuko nago bino bintu bisanzwe ariko tujye tunavuga ibintu ko biri man. Tuvuge verite man vuga amazina y'abanyamakuru bakwatse ruswa. Oya nanone nago nabashyira hanze ariko nawe urabizi so byibuka se mu marange makoko umaze kugipiraho so bizi ko twagacilinze sinirirwe nkuvuga mani nawe nyine ubwo nyumva uzanyumva nunambona uzambona ariko urabyibuka ako nanjye za namba zawe nahise nzidiretinga 10 gitanu kazi gitanu bro shamwara nababainda amana abanyamakuru baturusha inzara ntagasa abanyamakuru gitanu baze nyine nawe man yakwaze bitanu bro wena man inseke yari mu marange subiza kigura gapilao se man nagakawa na ka TV muraranyatse kire man ako naharibi nje namuguriye kire namuguriye ibiryo umunyamakuru arangije makuru namuguriye ibiryo mugurira na TV inde umunyamakuru wa TV wamuguriye nje namuguriye pilao man nikawa irimo TV man ako kantu ujye ukibuka ira pilao man ubu tugeze mwezi Ramazan ubu nibwo nakagombye kubona njya kuyifotora bro ako naribi cyo bitwaye man hari ibintu biba byaratubabaje. None se Kagara what's up bro niki yicuza mu buzima bwawe bwose? cyose ikintu cya mbere nicuza najye nyine numva nyine cyanangaruka mu bitekerezo man no kuntu nanze kwiga man idini rya Islam man banjyanye mu bushehe mbivamo bro mbivamo none ngewe bigeze kuri level asara umuntu utahazi man kira kigo cya Mahadi man Mahad al-Hidayat kiri hano Nyamirambo nyine tu urabizi nicyo kigo gisohora abashehe ba mbere hano mu Rwanda nyine bazi ubumenyi mu idini ya Islam. Akurumva bro ngewe no nafashe inzira yanjye munga nyine Ball FM ngiye yamitiyemo irambira ati wewe turashaka bigende gutya muri iyi nzira ngiye ndavuga to wapi reka ngiye mitemo kugira ute kujya mu kubyina bro nge natangiye ndo mu dance njya mu kubyina. Wanze kuba shehe urabyina? Nanze kuba shehe ndabyina nawe uzange kuba icyonyi bagushakiye ubyine nyine kizikwakira
Nese bani bisire bari bagiye kuba shehe. Bro, I can't lie, ntago nakubeshya kabisa. Njye nari ngiye kuba shehe. Hari ibintu se wari warizeho? Bro, byinshi cyane. Twumvishe nyine nibyo wize mu bushehe. Mu bishesi. Mushebwe ntago nakubwenda ngo nize ibi. Kuko ibintu byose biba bimeze kimwe akenshi man. Cyakoze nshobora kugusomera nka aya wallahi. Namaka aya man cyangwa gasura. Man njye nawe navanye voka ariko yo kuririmba buriya man. Nyine wowe Gutema gasura cyangwa ka aya kanga gutema. Wa ayyuhal kafirun. Subhana tara mukafi. Musamani karavuga ngo yo kazi reka tugende. karavuga ngo a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin amin amin. Kumfasha isura yo muri Korani nkayiririmba. None se ahubwo nanjye mbonye uri kubirapa. Bro nyine ubundi baravuga ngo niba ukozemo mariramo. Nyine urase nta kibazo bitera. Uraza kubibona ahubwo si interview irasohoka. Ntabwo yasohoka abashehe mu Rwanda ntabwo babyemera. Bro, arubwo se ubivuze nabi. Oya gusa ukuntu mbivuze hagire n'umuntu unatera comment nta kosa nta faute n'imwe irimo. None ngiye kukwemeza ndabiririmbye nta nubwo mbisomye. Nge ndabiririmbye. Ubundi wararenze man none se wakongera ukaturirimbira niba ntari ariko mbere uko turirimbira ubundi se wumva ihene ibyarira amezi angahe? Ihene se buriya si nk'amezi nk'3 bro. 3. 3. Ihene ibyarira amezi 3. Ihene ibyarira amezi 3. none se Kagara kano kubye kane ni kangahe? Kano kubye kane se 12 bro. 12. Kano kubye kane ni kangahe? 12. 12. Umuntu ugiye imbavu zingahe se? 6. 6 bro nase imbavu hagibwa n'izingahera se twumve 12 zose hano hano 8 oya 14 oya 16 hano umva se tubireke bro ibyo biboro ntabwo nabimenya kasi imbavu zo naba ngiye kukubeshya kuko meruka nanjye ibyo biboro kubyiga kera bakitwigisha mani ibice by'umuntu man kandi nawe urabizi uvuye mu ishuri biriya bintu subwa ukibyibuka happy kabisa. None se wumva car free zone itandukanye na car free day? Car free zone itandukanye na car free day. Car free zone numva ko ari zone nyine iri free to yemerewe ku nyine k'abantu batarasamo wenda n'urugero tu so car free day noneho no umunsi nyine wemerewe gutaraswa. Uvuze no umunsi wemerewe gutaraswa car free day. Car free day cya gra free day. Gra free day cya car free day. Mani katwirira imbere tu. Yeah man. Ago tayikoreba movie yose dukoranye umunsi wose shomi. Turimbera harima. Ngiye kugukubita akaririmbo urumva. Nakaririmbo nakita nk'ari urukundo. Akarimbo nakita nk'ari akurukundo ariko nanone ntago ari akurukundo. Ishori nawe urazizi. Ahubwo wanyanze mani ngenda cyagukunda. Aravuga ngo
uramaze nkoza akabazo kamwe naririmba indirimbo uramaze nkoza akabazo kamwe naririmba indirimbo ndahero ugira umukunzi Imana koze cyane uramukugeze iwabo Gikondo unsuhurize Leila kuko ndamukumbuye sana sana umwene ifoto basazaza mbonawo Leila mbe mu mutima nanjye mure mu mutima afite umubiri Leila ni mwiza uramotiva awushyira akazuba ni keza sweet iyo nibutse ukuntu ateye no kubivuga narira umubwire ngimuhanga abakobwa bose ni benshi byo ni benshi ibyo nibimukange Leila malayika wanjye bwira Leila ndamukunda bwira Leila yihangane nanjyaho ndetse namwibagiwe bwira Leila ndamukunda bwira Leila yihangane nanjyaho ndetse namwibagiwe mubwire ntiyibagirwe byabiyeye byanjye nawe tukundana kuko kumutima uterera muri we gusa malayika ye rumurikira unakibona gusa umubwire ngimahanga abakobwa bose ni benshi byo ni benshi ibyo nibimukange Leila malayika wanjye bwira Leila ndamukunda bwira Leila yihangane nanjyaho byose namwibagiwe bwira Leila ndamukunda bwira Leila yihangane nanjyaho byose namwibagiwe uziko narindize se biri grave bro iyo ni story nyine urabona ukuntu usiga umusista ahantu ukajya gutigita nyine ngo urebe ko byibura nayo n'akantu kanacamo ariko noneho akaba ari na wa musista utanakoresha na phone byo ngaraca ngo IG ngakwandikire nyine ugasanga bisaba ko umutuma undi muntu agatwara nk'agafoto kawe cyangwa akabaruwa umwandikiye kugira ngo byibura asome amenye ukuntu nawe westaye umenye wagwana tugana ku musozo se like wadohe kuri drill man like the drill things yo like yo drill yeah drill okay let's go yeah bici nagushyizeho zo urabizi sinkunda izo butchers unyandikira online unsaba akabizu no kugukubo sinakujyanye ku Gisenyi niyo mpamvu nshyira no mu byapa wanyeretse intoki ndapfusha uyu munsi ndakwita amakangu maputa sinkunda pusi yawe iyo duhuye nyicira diki urabizi nkora nk'isoko bish wagwana mutera mukona wagwana msilagwana wagwana msinyagwana ibiyanda tahuzo baba ku mwaka yakaya urabizi naguyemo she's don't go denamo she's then got sundaneza nkutemo ndaguta mudiki nkurekere siri nkura pishfike sota kola bicha suka manuka hasi tunga sola kola wela bipapa. Indirimbo ya Kivumbu uzi kuririmba neza ni iyihe? Anumva kagezweho. Siko simbizi niba ubwo bari byo. Umbabarira ntuzane nguhe umutima wibaranguye. Nose kutamfasha kandi nanjye ndi kugira ngo nka vibing. Urabizi turi bamwe atujya kimwe icyampa amahirwe tukibera inshuti niyo byazaba nini was not to me. It feels like a dream, girl, maybe we meant to be. Niyo twazahuza rimwe, then it was not to me. Nzapfukama nsenge wenda uhindukire undebe, nzakwereka ibaruwa ndende ntuyisoma nzarindira ndebe
nihagira icyo ushaka umbwire nzipevera nzashakisha sente mu ibaruwa ndende nuyisoma nzarindira ndebe unakusa mpaka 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 iyawe igenda gutyo iyawe ni muri izo ya karimbo karavuga ngo zari inzozi none zibaye impamo byari yaso bihindutse amaraso n'ubumande nabwo ibyakira yaremye natemera nayandorondoragamo n'inzara injuga za demo Allah n'ubumande nabwo ibyakira yaremye natemera nayandorondoragamo n'inzara injuga za demo Allah tiriririti wikundira gucembena tiriririti wikundira gucembena tiriririti chemba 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 chemba. Wow, wakoze cyane ya baby sana kabisa wakoze kandi really appreciated kabisa bro. Dairo yitwa Kagarara. Yo Kigali Rwanda, what's going on? Nizere ko ari fresh cyane. Yitwa Kagarara. He was here, he was in the building. Nizere ko byagushimishije after energy vibes are fresh cyane. Se wabikunze, is he dope, is he good? Amazing, simply on my side. Stick around, stick with us. We got no fake vibes yo. Twitwa Uptrend TV show. We got no fake vibes yo. Mbabarira ntuzane nguhe umutima wibaranguye